nigute wabasha kwika mu mashereka yawe ya mbere? Impinja nyinshi zivuka ari nto cyane ku buryo zidashobora gufata ibere ngo zonke neza bwa mbere. Ukeneye kwe uko wabona amashereka yawe ukayaha uruhinja ukoresheje akayiko, igikombe cyangwa se bebe. Aya mashusho arakwereka uburyo washobora kwika mu muhondo amashereka yawe ya mbere. Aya mashereka ni ingenzi cyane, afite umumaro ukomeye cyane ku mpinja zose. Ariko nk'umubyeyi wabyaye umwana utagejeje igihe, ufite byinshi muri ayo mashereka birinda umwana, nyine ibyo uruhinja rukeneye ngo rukure. Karaba intoki neza, ufata akayiko gasukuye cyangwa agakombe. Kugira ngo amashereka yatangire kuza, gerageza gukora ku mabere yawe, use nk'uzungurutse ibere ryose. Kwitegereza no kumva uruhinja rwawe nabyo bizafasha amashereka kuza. Uko wumva wisanzuye niko amashereka aza byoroshye. Ubumenya aho ushyira ikiganza n'intoki zawe. Gereranya ibipimo by'aho gushyira igikumwe ndetse na rukubita rukoko. Ibi bituma izindi ntoki zihita zijya mu mwanya wazo. Upima intoki ebyiri uvuye ku moko, ukaba ariho ushyira igikumwe. Sankweta ikiganza gise nk'inyuguti ya ca, kuba ariko ugifatisha ku ibere ryawe. Igikumwe cyawe kiri ku ruhande rumwe, mukubita rukoko ijya ku rundi ruhande, imuka ikaguma hagati. Izindi ntoki zishyigikira ibere. Hari uburyo butatu. Kuru rusubiza inyuma uganisha ku gituza, kandi ibere wegeranye intoki maze urekure. Aho ushyira igikumwe n'izindi ntoki n'uburyo ukanda bigenda bikwereka impinduka mu gukama amashereka yawe ya mbere, cyane iyo ubikora kare. Uko ibere rigaragara bizakubwira impamvu. Igikumwe cyawe kiri ku ruhande rumwe, mukubita rukoko ku rundi ruhande. Gusubiza inyuma bikangura imiyoboro y'amashereka, bityo ikarekura amashereka. None hitonde ukande n'igikumwe n'izindi ntoki kugira ngo amashereka aze maze urekure. Nanone kuri rusubiza inyuma uganisha ku gituza, kandi ibere wegeranye intoki uko amashereka agana ku moko maze urekure. Kuri rusubiza inyuma uganisha ku gituza, ariko noneho kandi ukomejemo gake, dutonyanga twa mbere duke dutangira kuza. Kurusubiza inyuma kandi ibere maze urekure. Ushobora guhinduranya amabere uva kuri rimwe ujya kurindi. Biroroha cyane iyo ukoresha ukuboko kw'iburyo wikama ibere ry'iburyo, n'ukuboko kw'imoso igihe ukama ibere ry'imoso, ukundi kuboko kugafata akayiko. Ntugire ngo urahite ubona amashere kugitangira kwikama, gusa ubu urimo gutegura ibere kugira ngo amashere kaze byoroshye. Ukomeza kubisubiramo amashere katangira kuza. Zengurutse intoki zawe ku ibere kugira ngo ubashe kuyakama yose. Ibi bizafasha amabere yawe guhumuza neza. Kurakura amabere yawe neza kugira ngo amashereka akomeze kuza. Ikame kugera ubwo dutonyanga tw'amashereka duhagarara kuza. Igifu cy'uruhinja rwawe kijya kungana neza n'ikiyiko, bityo ku munsi wa mbere ukeneye kujya ukama amashereka ageze ku kayiko buri nyuma y'amasaha make. Kwikama ni ubumenyi bwigwa kandi bigenda biza uko bikora kenshi. Uzagira aho umenya uko uzajya wikama bikoroheye.
ariko itonde igihe ukurura unyereza intoki ku ibere ugana ku moko ibi bishobora kukubabaza irinde kuba wakwirya inzara cyangwa gukurura imoko kwikama ntibyagombye kukubabaza niba intoki zawe zegereye imoko cyane amashereka ntawe agumaza igihe kirekire hazaza amashereka menshi intoki nuzikandisha igice kinini cy'ibere kugira ngo ubone amashereka yiyongera jya wikama nibura buri masaha abiri cyangwa atatu mu munsi wose kama amashereka menshi ashoboka buri gihe kugeza wumvisha ibere ryawe ryoroshye ibyo bizagufasha kumenya niba ufite koko amashereka ahagije umwana wawe ibuka tangira kwikama amashereka yawe ya mbere mu isaha ya mbere ukimara kubyara ikiganza cyawe kigire nk'inyuguti ya ca igikumwe cyawe ku ruhande rumwe muko bitaruko ko ku rundi ruhande izindi ntoki zishyigikira ibere hari uburyo butatu kurusubiza inyuma uganisha ku gituza kandi ibere wegeranya intoki maze urekure